Nari mfite urwagwa rwanjye mu gacuma, urutoki ninjye waruciye ndarutara. Uwiteka niwe uzi uko navunitse, azahera kwambabarira. Banza uyihaye wariye, abajya ku murimo babona aho banyura. Banza uyihaye wariye, dore ntiyabona barayanyuramo. Iyo ngegera ntiyandije amasaha, ko nzi ko umuhungu tubana yagiye ku kazi, uwo ninde? Okay. Yewe, hakaba ari ikizungu kije ku mama. Fungura. Okay. Bite? Baby, nje nawe nta kibazo. Ese ni wowe? Eh, ni njyewe. Ariko kutasha amasaha. Ndetse kandi birakureba. None se uwo ninde? Ni ndezi. Utangiye kuzana abakobwa? Akabwa karasaze, twigende. Yemu yemu, uwo mukobwa, uwo mukobwa uzanye aha ngaha uje kumumaza iki? Ariko sha, ninjye uri kubwira ayo magambo, ibyo nkora aha ngaha byose birakureba. Ntabwo bindeba, ariko bureze ndakurega. Uzanye birakureba. Problems always. Umva, fungura. Usakuriza agacucu we. Uwo mukobwa winjiye mu rugo ugiye kumumaza iki? Va ku muryango nakumira ibyo. Oya sha, ureze ntabwo bye. Yewe mukobwa, si winjiye ngo ngumwo igihugu tubana kindi utavamo ngo umutwite ungaye. Uravuma ngo umutwite uri gupfuneka mu minsi ingahe? Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Mazi endelea. Mazi simama, mazi endelea. Simama mazi, uri kwitegereza. Mazi ndagutetse, abiwacu bakwakira basajya temba. Rekeraho, genda, rekeraho. Ndavuze ngo temba, rekeraho. Mbaye umurozi, mbaye umurozi. Mbere yuko nkomeza, mubanze murebe aka kavideo. Ngo he ari kuzuminga ubusa busa, akurura ibintu bitari no mu kiganza akabishyiramo, abeshya Abanyarwanda ngo amafaranga ari mu ntoki. Uriya ni ikisi. Reka ejo uzarebe, nzakwereka. Niwumva atakiri kuvuga, uzaze unshake nkubwire impamvu. I don't want peace. I want problems always. Egeraho, ngazamukubita ikirozi ngo kimusange muri Amerika, ngo maze mumite ngo nimutazumva nongeye kuvuga ijute mwana wa mama, ngo nimutazumva ngo ka karyongere kuvuga, ngo muzamenye ko ngo yandoze, ngo ari njye, ngo ari we ngo babikoze. Ase mama, ubu ndi kuvuga message. Ase mama, ubu ndi kuririmba.